guhari nibyo twaratandukanye urugendo rwacu rwageze ku iherezo ndumva ari cyo cyonyine nabivugaho Uzi uko ushaka umwapfuye iki reka nzandike igitabo nshyiremo detaye zose nigisohoka nzababwira ufite gahunda yo kwandika igitabo kuri ibyo are you serious yes Imwe mu nkuru imaze iminsi mu bitangazamakuru inkuru imaze iminsi igiye hanze abanyarwanda amwe bagacikamo igikuba bibaza bati birashoboka abandi bati nanone kandi ni inkuru y'uko mu cameraman wabigize umwuga Egide mbabazi n'umugore we Miss Kayibanda ngo batandukanye nanone ibi biravugwa hashingiye kukuba nta numwe muri aba ngaba kugeza ubwo twakoraga inkuru ugifollowinga undi ku mbuga nkoranyambaga ibi byashoboka ko nawe wabyumvise cyangwa se wanabyiboneye ni ibintu rero bibaye ubugira kabiri kuko na nyuma gato y'amezi agera muri ane aba ngaba basezeranye bavuzwe gutandukana nanone icyo gihe nta numwe muri aba wafollowinga gundi ndetse basibye amafoto bari bahuriyeho kugeza nabo basa amafoto y'ubukwe bwabo ari maze ameza nibubaye ibi ngiro byisubiyemo kugeza ubu nibyo byatumye abantu bibaza bati ariko ubundi couple nk'iyi twese twemera ipfiki bituma bavugaho gushwana bya hato na hato ko atari abahanzi ngo barashaka hit bavugwe n'ibindi byinshi biri kwibazwa icyakora nyine sinzi nimba ari umugani cyangwa sinsiga migani byayo ndi bavuga bati zirara zishya kwa kundi usanga couple ubu nimeze neza hanze kandi bibera mu imbere ari mana ibize kankwiye rikaze kwica no 215 zira kumeze neza cyane aho uri hose atandukanye gusa mbere yuko twinjira mu kigano cyacu neza banze kuri subscribe maze ujye ubona byinshi ku myidagaduro utanibagiye gukanda kwa zogera kugira ngo ujye ubona ubutumwa buri yuko tukizeho video nshya nge nitwa ni kwingabi Miss Mutesi Aurore Kayibanda wabaye nyampinga w'u Rwanda 2012 ku munsi w'ejo ubwo yaganiraga n'abantu ku rukuta rwe rwa Instagram uyu munyampinga ufatwa nk'ibihe byose ku banyarwanda bamwe yongeye gushyira abantu mu rujijo abajijwe ku by'umubano we na Mbabazi Egide uyu nguyu uvugaho nyine ko wararangiye ibi ngibi biza nyuma y'uko nyine hari inkuru zari zimaze iminsi zivuga ko abantu batandukanye zishingiye ku kuba batagikurikirana ku rubuga rwa Instagram nk'uko byari bimeze imbere bimenyerewe banapostingana ubu nta n'umwe ufite ifoto y'undi kuri Instagram ye mu kiganiro yagiranye n'abantu mukurikira ku rukuta rwa Instagram Kayibanda yabwiye abamukurikira kumubaza ibibazo bitandukanye bijyanye n'ibyo baba bifuza kumenya kuri we abantu benshi bagiye bamubwira ko bamukunda cyane abandi bakamubwira ko bamufatira urugero ndetse bamwe bakavuga bati twifuza kuzahura nawe amaso ku yandi abandi bamubaza n'indi bibazo bitandukanye bamaze ikina kumbuye mu Rwanda undasubiza avuga ko akumbuye umuryango we ndetse n'ibindi muri abo bose rero ariko hari n'ababajije Miss Kayibanda niba gikundana Mbabazi Egide uyu bashyingiranywe 2018 mu gusubiza iki kibazo Miss Kayibanda yabaye nk'ugica ku ruhande arangira ati reka mubaze igisubizo reka mubaze cyatumye benshi bibaza uburyo wabukundana n'umuntu wowe utabizi ari ubizi ko mukundana nkuko nyine uri kubyisomera yabajijwe ati uracyari mu rukundo na Egide Kayibanda ati reka mubaze mugane wa muntu ariko si umwebwe ntacyo mwumvamo cyangwa se wenda ntari cyo mubonamo Abantu bamubajije ibibazo bari benshi cyane bishoboke ko na Kayibanda nayo yarabonye akanya kabisa kuko ibibazo byinshi yabisubije kimwe mu bibazo rero byagarutsweho rero kandi nanone ku mubano we na Egide n'iki muntu mukurikira ukurikira Miss Aurore Kayibanda bamubajije impamvu atagikurikira Egide mbabazi kuri Instagram yongera kumubaza niba koko bagikundana mu kumusubiza Miss Kayibanda yagize ati byari mu cyongereza ari kugirenkireje mu Kinyarwanda nubwo nta rurimi rusemo uru rundi yagize ati gukurikirana ku mbuga nkoranyambaga byabisobanuye niba abantu bari mu rukundo cyangwa batarurimo tukiri kuri ingingo ariko tuyivugeho gatoya ubundi kubukundana n'umuntu bivuze ko nyine igihe cyose mugomba gukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zanyu kandi nyine muhora nase n'umukumbe wenda ngo ujye umenye ibyo arimo arakora kure yawe se please ababo barabana cyangwa se banabanaga nta umenya sinzi niba kubana atandukanye ariko ikizwi cyo nuko nubwo atari byo bisobanuye ko umuntu mukundana ari itegeko ko mu followingana cyangwa se mukurikirana ku mbuga nkoranyambaga ni ibintu none biri common ni ibintu biri rusange nyine ntago ari itegeko ariko ni ibintu bizwi ushobora no gusanga umuntu nta muntu n'umwe following ariko nyine ugasanga followinga umugabo cyangwa se umugore we ni ibintu bizwi ni ibintu nyine ushobora kudafollowinga abandi bose ku mpamvu zitandukanye ariko bigeze ku muntu mukunda nawe ushobora followingana yego si cyo kimenyetso ariko turabizi ko benshi babikora noneho rero haza mu kintu cyo gushwana ugasanga uramwani followinguye ugasanga amafoto amavideo ibintu byose muhuriyeho urabisibye ibi rero nibyo byongeye kuba kugeza ubu ngubu kuri couple benshi abanyarwanda bakunda ya Kayibanda na Egide
Hanyuma mu minsi yashize nyine nibwo urukundo rwambabaze Egide na Kayibanda rwatangiye gukemangwa, bamwe batangira kuvuga ko baba batagikundana, baratandukanye bucece, kandi none ku inshuro ari bitameza neza, agatangwa kwibutse ko nyine ari bivugwa kuko nta numwe ku mpande zombi kugeza ubu buragira icyo bivugaho. By'umwihariko kuri Mbabazi Egide we, ikinyamakuru Igihe kivuga ko giherutse kubaza uyu mugabo kubivuga ku muryango we, maze irinda kugira ngo icyo bivugaho. Ibyo urukundo rwaba impamvu iri kwibazwaho mbisubiremo, nuko nta numwe nyine ugikurikira undi ku mbuga nkoranyambaga, ndetse n'amafoto bari barashyizeho bahuriyeho barayasibye or kwa Kayibanda ari amafoto make, kwa Egide yose we nta nimwe irimo Kayibanda iriho. Amafoto arenga 600 nayasubiyemo yose, nta nimwe nabonye, nta muntu wabimbwi nigereyeyo. Ubundi mbere Kayibanda akurikiraga umuntu umwe gusa ariwe Mbabazi Egide, none ubu ngubu nta numwe akurikira. Mbabazi nawe rero kandi yakurikiraga umuntu umwe ariwe Kayibanda, gusa mu minsi ishize yaje kongeraho umwana mutoya wa mukuru we akana keza cyane, akajya gakurikira hamwe na Kayibanda, ariko kugeza ubu ngubu na Kayibanda yamukuyeho ari gukurikira Rina wenyine umwana mukuru we. Mu busanzwe mwisi ore Kayibanda n'umukunzi we ntibajya gundi bahisha amarangamutima yabo mu rukundo, ndetse bari barakunze kugaragarizanya urukundo bagaragaza ko bakundana bifashije imbuga nkoranyambaga, amafoto yabo bari kumwe, ibintu byinshi cyane bitandukanye nyine bituma n'abantu bumva bafite ishyari ryiza ko ari couple ubona ko iri successful, ari couple ubona ko ikunzwe urebeye inyuma. Kuba barasigira ubutumwa burimo n'ubwo kugaragazanya urukundo bigaragaza ko umuntu wabo rero ushobora kuba utifashe neza, please yego nta uvuze ngo posting akadomo kuri Valentine, nta n'uvuze yego ngo twifurize Happy Valentine's Day cyangwa se posting umukunzi wawe, ntabwo ari itegeko, hari abantu batabikora, ariko ntabwo ariko twabimenyere kuri aba ngaba, nta byabaye. Mutesi Kayibanda na Egide Mbabazi bamaze imyaka 5 bakundana, ku wa mbere Werurwe 18 nibwo hasakajwe amafoto y'uko Mbabazi yambitse impeta y'urukundo Miss Mutesi, ndetse no muri Nyakanga bamye urukundo rwabo bahandi isezerano mu mategeko. Mwibutse ko nyuma gato y'ibingibi bibaye aba ngaba none bongiye kuvugwa gutandukana, nyuma y'amezi ane gusa wongeye kuvuga gutandukana. Icyakoze amakuru y'ikinyamakuru Inyarwanda cyavuze yuko kifite ya nyayo ya hafi yari hafi yiwe, avuga yuko uyu mukobwa yari yashatse nakuntu umugore yambabarire, yari yashatse gufata break kuri social medias, account yiwe ara deactivating Instagram ye, Snapchat byose nyine ngo na WhatsApp n'indi kwivomeruka, ariko mbibona ngize ko na screenshot ari kugana n'umuntu ntazi wari wari amakuru yagiye aturuka, yavuze ko ashaka gufata pause, gusa ubu nta pause yafashe arahari, yaganiye n'abantu ku munsi wejo. No mu kindi cyose babajijwe bijyanye no gufollowingana, Kayibanda ari umuntu wamaje ati ko mutagi followingana we na Egide, yavuze ati ni choice nyine niko yabihisemo. Mutesi Kayibanda abenyamiga Rwanda 12 anambikwa ikamba rya Miss Facepalm ryatangiwe mu mujyi wa Brazzaville mu iserukiramuco nyafurika rya muzika Fest Vibe Pan Africa de la Musique 2013. N'umukobwa n'umugore mana nziza ukunzwe nawe atari bakene no couple byageraho bikaba karusho nyagasani biraye byo niyo maraso nako nyine nta wamenya couple n'ibizi byayo n'ibizi bibiramwe imbere abafana dushobora gufana tuvuga ati couple Egide Aurore ramba ariko ugasanga ibintu bitameze neza, ariko reka twizere ko wenda ari awamugani we bikuba batafollowingana bitavuze yuko batagikundana, cyangwa se none kuba atari gufollowingana ariko babihisemo, cyangwa se none kuba atara postinze amakado kuri Saint Valentin ariko babihisemo, kuko nyagasani niba ari couple bafana benshi ba showbiz nyarwanda, bafana benshi cyangwa se abanyarwanda benshi batakwivuze kumva zatandukanye, couple yawe abaza abantu sha ningi yazamo yatubera nka Rihanna na Chris Brown, gusa nyine igiteye kwibaza. Kayibanda bajugwa ati uracyakundana na Egide, ati reka mubaze niba Kayibanda atazi yuko agikundana na Egide, nindubize nitwa ni kwingabiye nico na 250 kora subscribe niba utarabikora, maze iyo na makuru agiye atandukanye ku myidagaduro, ibyegeranyo bitandukanye ku myidagaduro, ni byose ku myidagaduro, ntabwo tuya tuvuga politika wa mana we.